twongeye kubasuhuza bakunzi b'ibiganiro dukora bya financial education bijyanye n'ubumenyi ku mafaranga. Uyu munsi tugiye kuganira ku kindi kibazo kibaza ngo se waruzi ibintu banyirebaho kugira ngo kugirire icyizere banki cyangwa ikindi kigo cy'imari, bareba ku bintu bitandukanye. Nibyo tugiye kugarukaho uyu munsi kugira ngo turebe hanyuma tubiganireho. Nk'uko umuntu yitegura bijyanye n'aho agiye, ntabwo ushobora kwambara isarubeti ugiye mu birori, ntabwo isarubeti y'akazi niyo mvuga, ntabwo ushobora iyo wambaye imikenyero ugiye muri siporo, ntabwo uyo wambaye bijyanye n'aho ugiye. Ni nako niyo ugiye mu gukora financial transaction cyangwa gukora n'ikigo cy'imari, ukwiye kumenya ibyo usabwa, ukamenya hakiri kare, ukagenda witeguye. Nk'uko twagiye tubiganaho ku biganiro byabanje, twagiye tubigarukaho mu buryo butandukanye, ntago ikibazo cyose gikemuzwa inguzanyo. Inguzanyo ikwiye kubikoreshwa ikintu kibyara inyungu, ikintu umushinga ubyara inyungu kugira ngo uzagushoboze kwishyura. Iyo ngiyo niyo ihinduka inguzanyo nziza ikaguteza imbere. Ariko iyo uyijyanye mu bindi bintu bitabyara inyungu, aho ngaho urimo ugana mu nzira njyabukene. Hari ibintu rero bitanu banki zirebaho kugira ngo zikugirire icyizere. Uyu munsi nibyo turi bugarukeho. Iyo ubizi biragufasha, bituma dosiye yawe itegura bijyanye n'ibyo banki iri bukenere, iri burebeho, hanyuma ntibagusiragize mu nzira buri munsi ngo ugende bagutumake ejo bagutumaka, cyangwa wowe wicaze ngo baragusubiza hanyuma ubone biratinze kugusubiza. Ibyo bintu bitanu mu Cyongereza bakunze kuvuga ngo ni 5 C's of credit, 5 C's, kubera ko bikoresha byose ni amagambo atanu atangirwa n'inyuguti ya C cyangwa C mu Kinyarwanda. Nyavuzeho byihuse, harimo iryitwa capacity, harimo iryitwa character, harimo iryitwa capital, harimo iryitwa collateral, harimo n'iryitwa conditions. N'ayo magambo atanu naho ngaho banki zirebaho. Tujye kuyagarukamo twihuse, turebe buri rimwe n'icyo bivuze, n'ibyo ukwiye kumenyaho kugira ngo we witeguye. Duhere ku ijambo rya mbere ryitwa capacity. Capacity mu Kinyarwanda ni ijambo ryitwa ubushobozi. Banki zikenera kumenya ngo ufite ubushobozi bwo kwishyura iryo deni urimo gusaba. No kwibaza ngo amafaranga urimo uvuga ko uzakoresha kugira ngo wishyure rya deni cyangwa yanguzanyo bagiye kuguha azaturuka hehe. Mu Cyongereza bakunze gukoresha inyito ivuga ngo ni provable income, ni ukuvuga ni amafaranga ubasha gusobanura ukerekana n'ibihamya byaho azaturuka. Bareba niba wikorera, niba uri umuntu ukorera abandi, uburyo ubonamo amafaranga ubwo aribwo bwose, bakagusaba ibihamya bijyanye nabyo. Tufate urugero, niba uri umunyamushahara bazakenera kumenya kubona icyemezo cy'umushahara wawe. Niba uri umucuruzi bazakenera ibyangombwa by'ubucuruzi, banakenere kumenya ngo amafaranga winjiza ni ayahe. Hariho abagenda akavuga ati ngiye ku munsi ncuruza miliyoni imwe, ariko bareba kuri konti bagasanga nta trace, nta hantu bijya bigaragara yuko haca amafaranga yegereye n'ayo ngayo. Ubwo rero bikenewe umenye ko ayo uzavuga bizakenera ibimenyetso. Ni byiza rero kubyitegura hakiri kare, ukagenda ubizi. Bakenera ibintu nk'amasezerano, amasezerano y'akazi. Niba uri umukozi ukorera umushahara, amasezerano yawe y'akazi bazakenera amasezerano y'isoko. Niba uri umuntu ucuruzi uvuga ko ufite isoko runaka, niba se uri umuntu uhembwa kuri komisiyo, ushobora kuba uri umubroka ubona commissions ku kazi wakoze, bazakenera ikintu gishobora kwerekana ko ako kazi uvuga ukora koko ari gukora, ikintu gishobora kwerekana ko amafaranga uvuga kuvanamo ariyo uvanamo. Ikindi bakenera no kumenya ibyo usohoramo amafaranga nayo bitwara. Ariko cyane cyane icyo baba bashaka ni ukumenya ngo usagura ngahe, ese azakubashisha kwishyura rya deni. Iyo barimo bareba y'amasezerano, banareba niba ari akazi gahoraho cyangwa niba ari akazi k'igihe gitoya, niba ari ikiraka ubonye, kuko ibyo byose bituma bamenya capacity, ubushobozi bwawe bwo kwishyura rya deni urimo gusaba. Iyo yari si ya mbere yitwa capacity cyangwa ubushobozi bwawe mu kwishyura. Turebe rero si ya kabiri ni iyo bita character cyangwa imyitwarire. Aha ngaha byumvikane neza, ntabwo tuvuga imyitwarire bijyanye no kuvuga ngo wenda nugira amahane, n'uwitonda, n'urakara, n'ugira amahoro, n'utera amahoro. No, ntabwo ari iyo myitwarire tuvuga aha. Turavuga
uburyo ubaho mu bijyanye n'amafaranga. Ibyo ni byo nabwo ikigo cy'imari gikenera kureba. Ese uri umuntu wo kwizerwa? Trustworthiness ni ikintu bakenera kurebaho cyane. Uri umuntu wagirirwa icyizere, uri umuntu wahabwa amafaranga bakaba bizeye neza yuko uzayagarura. Inguzanyo wafashe mbere wagiye uzitwara gute? Hariho nagira ngo nkubwire yuko hariho ikigo kibitsa amakuru nk'ayo ngayo yerekana uburyo wagiye witwara mu nguzanyo zabanje. Ikigo nk'ikigo cyitwa CRB cyangwa Credit Reference Bureau hano mu Rwanda, n'icyitwa TransUnion Rwanda, kibika ayo makuru kikerekana uburyo usanzwe witwara mu bijyanye n'inguzanyo. Niba uri umuntu w'inyangamugayo ugurizwa kukwishyura, cyangwa niba uri ibihemu nk'uko bakunze gukoresha iryo jambo. Aha muri character banarebaho niba uri umuntu ujya utanga amasheke atazigamiwe. Niba ujya utanga sheke zitazigamiwe, ibyo bizasobanura ko character yawe ifite ikibazo. Ese akazi urimo ukamazemo igihe kingana iki? Ibyo nabyo hari icyo bivuga kuri character. Niba ufite ibyerekana yuko akazi ukamazemo igihe kirekire uri stable, ibyo bizagufasha. Ese uri umuntu ujya uzigama? Ayukoreye kuvuga ko umaze igihe runaka ukora, ayukoreye ujya uyazigama? Hari ikintu se cyabyerekana yuko ujya uzigama? Ibyo ni ibintu bazareba barimo kureba ya character yawe. Muri iki cyiciro cya character, ibigo by'imari bireba ibintu bitatu by'ingenzi. Hari ubushake bwo kwishyura, mwibuka ko si ya mbere twavuze ni capacity to pay, no kuvuga ngo ni ubushobozi bwo kwishyura. Aha ngaho baba bareba ugira ubushake bwo kwishyura. Hari umuntu basanga afite ubushobozi ariko nta bushake. So baba bareba ibintu bitatu rero hano muri iki cyiciro cya character. Bareba niba ugira ubushake bwo kwishyura, bakareba niba uri umuntu w'inyangamugayo, uri person of integrity, uri umuntu w'inyangamugayo, cyangwa se uri na stable, ugira stability mu byo ukora. Ibyo bintu bizabafasha kumenya character yawe, bamenye niba uri umuntu wagurizwa byoroshye cyangwa niba uri umuntu wo kwitonderwa. Si ya gatatu cyangwa ikintu cya gatatu banki zirebaho ni cyitwa capital. Capital ahangaha sinzi ukuntu turi bubisobanure mu Kinyarwanda, ariko reka tubyite ubundi buryo cyangwa ubundi bushobozi usanganywe. Bakunze kubireba cyane cyane bareba uruhare rwawe mu mushinga urimo gusabira. Uruhare rwawe muri uyu mushinga urimo gusabira rurangana iki? Cyangwa agaciro k'imitungo yindi usanganywe karangana iki? Kuko karafasha kerekana uko uri umuntu wiyubatse, cyangwa niba uri umuntu ukijegajega. Imitungo usanganywe yaba ari imitungo itimukanwa, yaba ari imitungo mu buryo bw'amafaranga, ibigo by'imari bikenera kubireba. Dufate urugero, niba urimo ushaka inguzanyo yo kubaka inzu cyangwa kugura inzu ya miliyoni ijana, bazareba ngo uruhare rwawe muri iyo nguzanyo urimo ushaka ni uruhe. Ese ufite ikibanza n'imirimo wenda yatangiye igezemo hagati? Ese ufite amafaranga ushobora kuzana mbere bataraguha inguzanyo, ukayerekana ukavuga uti njyewe down payment yanjye ni amafaranga runaka? Akenshi mu bigo by'imari bakenera hagati ya aba ari hafi ya 20%. Hari abasaba 10%, hari abasaba 15%. Ariko uruhare rwawe ni ngombwa mu mushinga urimo gusabira inguzanyo. Ni byiza rero kubimenya. Aha twari turi kuri si ya gatatu yitwa capital. Si ya kane ni yitwa collateral. Collateral mu Kinyarwanda ni ingwate. Aha ngaha ho biroroshye, abantu barabizi. Ingwate ni ikintu cya ngombwa nubwo atari cyo cy'ibanze. Ndavuga ko atari cyo cy'ibanze kubera ko hari abajya bakora ikosa ryo gutekereza ko kuba afite ingwate bihagije byatuma ahita agenda mu kigo cy'imari kikamuha inguzanyo. Ntabwo ari byo, ntabwo bareba ku ngwate gusa. Mwumvise ko naha tubizanye nko ku nshuro ya kane, hari ibindi bitandukanye byabanje barebaho. Ingwate ntabwo ibigo by'imari biri muri business yo gucuruza ingwate cyangwa yo gucuruza amazu, ahubwo ingwate ni ikintu cyabaha umutekano, cyabaha kumenya yuko uramutse utitwaye nk'uko bagukekaga, uramutse ugize impamvu zituma utashobora kwishyura cyangwa udashaka kwishyura, bazagira ikindi kintu nabo bashobora gufata kugira ngo babashe kugaruza amafaranga y'abandi watwaye. Akenshi ingwate iba ari umutungo utimukanwa, ariko hari n'aho bakoresha bashobora kwemera indi mitungo yimukanwa bakayifata nk'ingwate. Nkwibutse ko agaciro k'ingwate ahenshi ntabwo kemezwa n'uburyo urimo bivuga. Haba hari abantu babitorejwe, abantu bahugukiwe, nibo bemeza, nibo babiherewe uburenganzira, nibo bemeza agaciro k'ingwate. Kandi akenshi
ibigo by'imari babishaka ko agaciro ka yangwate karuta ideni usaba niba uri musaba miliyoni 10 agaciro k'ingwate byibura gakwiye kuba gafite nka 15 banki zigira ibyiciro bitanu hari aho abasaba bati wenda nubwo harenzaho 10% abandi bati nubwo harenzaho 20% ariko hafi ya bose babashaka ko ingwate iruta y'amafaranga urimo gusaba kugira ngo bumve batekane iyo ngwate iherereye aho iherereye nabyo naho hari amataringa naho nahangombwa niba ari mu mujyi hafi y'umuhanda niba ari mu cyaro niba ari kuko ikigo kimara gikenera kumenya ngo umunsi utabashije kuzuza amasezerano ese kuyigurisha bizoroha izabona abaguzi byihuse icyo ngicyo nacyo ni kimwe mu byo barebaho ku ngwate hari naho bakenera ingwate itari imitungo bagafata ingwate nk'ubwisungane magirirane tufate nk'inguzanyo ntoya zitangwa mu bigo by'imaciriritse akenshi bakoresha uburyo bw'ubwisungane magirirane abantu mwitsinda bakishingirana bakavuga bati twebwe umwe muri twebwe utabasha kwishyura tuzamwishyurira hari naho bakoresha ubwizigame bw'umuntu amafaranga wizigamye ari ahantu ukavuga uti aya ngaya nayo mushobora kuyakoraho akaba yabarirwa mu ngwate ikindi muri iki cyiciro cy'ingwate hazamo n'ibigega by'ingwate nko mu Rwanda muzi kigega nka BDF ngira ngo abantu hafi ya bose barakize ni kigega cy'ingwate gishobora gufasha umuntu udafite ya mitungo udafite bwa bwizigame yakoze mbere ashobora kwerekana ariko ufite imikorere yagira ikibazo cy'ingwate bakavuga bati dushobora kukwishingira wenda kugeza kuri 50% cyangwa 75%. Ikigega cy'ingwate hari kiri cyaha ngaha mu gihugu hari n'ibindi biba bihari byo hirya no hino ku isi bishobora gukora ahangaha mu gihugu hari nk'icyitwa FAGAS ni kigizwe n'ibihugu bitandukanye bya Afurika gifite n'ishami hano mu Rwanda icyo ngicyo gishobora gufasha abantu b'imishinga minini badafite ingwate ihagije twari turi kuri si ya kane yitwa Koratero reka tujye kuri si ya gatanu ibigo by'imari birebaho yitwa conditions sinzi ko turi busobanure mu Kinyarwanda nta jambo rimwe twabona duhita tuvuga rijyanye nabyo nk'uko collateral wenda ahise ijyana n'ingwate conditions ziho reka mbivuge muri ubu buryo ni ibindi bifitanye isano n'iyo nguzanyo ibindi bitandukanye bifitanye isano n'iyo nguzanyo urimo gusaba ahangaha banki zireba ku bindi bintu bitandukanye birimo impamvu urimo gusabira inguzanyo umushinga ugiye gukora n'uwuhe ese ufite ibyemezo byo gukora ibyo ushaka gukora urimo urasaba inguzanyo yo gukora ibintu ariko se ubifitiye ibyemezo dufate nk'urugero niba ushaka kugenda gukora farumasi niba ushaka gukora farumasi ese ufite ibyemezo by'inzego z'ubuzima zishinzwe amafarumasi niba ari minisante cyangwa izindi nzego z'ubuzima zishinzwe guha ibyemezo abakora farumasi ese urabifite warabibonye risike zijyanye n'ibyo ukora naho ubikorera ni izihe aho ngaho ni muri za conditions niba uri musaba amafaranga yo kubaka inzu ikibanza cyawe kikaba ari mu gishanga kandi tuzi ko politiki y'ibishanga bitemewe kuba wakubakamo ese banki zizakenera kumenya ibyo ngibyo niba ugiye kubaka mu manegeka kandi politiki ihari ari kuvana abantu mu manegeka ese banki zizakenera kumenya ngo ni ibyo ugiye gukora naho ugiye kubikorera hari risike zimeze gute bakenera no kumenya politiki zijyanye n'ibyo bintu ushaka gukora politiki zijyanye n'ibyo bintu ushaka gukora zihari mu gihugu umurongo mugari w'uburyo ibintu bikorwa bijyanye n'icyo cyiciro cy'ibyo ugiye gukora n'uwuhe ese abakiriya bawe bangana iki bajyanye n'icyo ngicyo ushaka gukora abakeba se basanzwe muri ako kazi ugiye gukora bo barangana iki ibyo ni ibintu bitandukanye ibigo by'imari birebaho twari turi kuri si ya gatanu yitwa conditions barimo bareba ngo uyu muntu twamuha inguzanyo reka ngana ku musozo nkubwire ko muri Bibiliya mu gitabo cy'imigani igice cya mbere umurongo wa gatanu handitse umurongo uvuga ngo kugira ngo umunyabwenge atege amatwi yunguke ubwenge kandi umuhanga agere ku migambi itunganye iryo ni ijambo ry'Imana nshaka kuguha ndimo nsoza ngira nkubwire ngo ukwiye kugumana mu Cyongereza baravuga ngo ni a teachable spirit kugumana umutima ukenera kwiga umutima ukenera gufata impuguro buri gihe mu migambi ufite iterambere uzafashwa n'izi nama uzafashwa no kungurwa
no kwiyungura inama n'ubwenge uvana mu buryo butandukanye mu mpuguro nk'izi ngizi mu bitabo usoma kubera ko kumenya ibyo usabwa ni ingenzi kwigira ku bandi babisobanukiye mbere ni ingenzi cyane cyane ku kintu nk'iki ngiki cy'inguzanyo bizagufasha bizatuma ugabanya igihe wari guta mu ngendo zo kugenda ugaruka bagutuma ka usubira ushaka kandi ukazana kadahagije bizatuma witegura hakiri kare ubitangire rimwe nabo nibabibona babone biruzuye bagusubize vuba na ukomeza umushinga wawe murakoze cyane reka tuzahure kuri video y'ubutaha. Una cosa c'è.